Ihame ry'umunsi: nk'uko mubizi, turi mu mwaka wo gukira ku buzima bwawe, ku bugingo bwawe, ku gihugu cyawe, aho uri hose. Zaburi ya 37 umurongo wa 25 haravuga ngo: "Nari umusore none ndashaje, ariko sinari nabona umukiranutsi aretswe, cyangwa se ngo urubyaro rwe rusabirize ibyo kurya." Mukristo mwene data, sinzi ibihurimo, sinzi ibyo urimo ucamo, sinzi aho uri bijyanye n'ubuzima urimo ucamo, ariko ndagira ngo nkubwire, ibi bivuzwe n'umusaza, ntabwo bivuzwe n'umwana. Aravuze ngo yari umusore none arashaje, ariko nigeze abona umukiranutsi arekwa, cyangwa se ngo urubyaro rwe rusabirize ibyo kurya. Umva nkubwire, kuba uri umukiranutsi w'Imana ntabwo uzarekwa. Icya kabiri, urubyaro rwawe ntabwo ruzasabiriza. Ikintu Bibiliya ivuga ku bakiranutsi, yarivuze muri Yesaya 3:10 ngo: "Muvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza," ngo kuko bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo. Igitabo cy'Imigani igice cya 10 haravuga ngo: "Kwibuka umukiranutsi izana umugisha." Umva ngo amakuru, umukristo mwene data, iyo Bibiliya ivuze ku gukiranuka, aho hantu ujya uhatinda. Ngo yari umusore none arashaje, ariko ntarabona umukiranutsi aretswe, cyangwa se ngo urubyaro rwe rusabirize ibyo kurya. Uzi ko Daniyeli yagiye mu rwobo rw'intare, Imana ikanga kumureka, ahubwo ikazitegeka zikamurinda? Uzi ko Shaduraka, Meshake na Bedenego bari abakiranutsi? Uzi ko babashyize mu itanura ry'umuriro, umuriro ukanga kubotsa? Uyu munsi wa none ndakubwiye ngo komeza ushore imizi mu gukiranuka, ntabwo uzigera urekwa, kandi urubyaro rwawe ntiruzasabiriza ibyo kurya. Shoje nkubwira ngo ibuka uwo uriwe, biri mu bigize amahame.